Ingangare twakoranye indirimbo yitwa Kamananga, ni y'aba basaza batonjeje bakoze cyangwa se bahimbye. Noneho twebwe ubu ngubu turabagureka indirimbo tuyisubiremo abantu bayimenye kuko ifite amateka yihariye. Ingangare rero mbahaye icyubahiro cyanyu nk'abantu b'imfura mwatowe cyane kandi mufite ubuhanga, reka ngende nsubiramo igitero cyanyu mu kubaha icyubahiro mukwiye. Kasabajura kuhura cyane uzabwira zenda kurwana mana yirwa kuhura cyane uzabwira ati sibiyogiye Imana irareba zenda kurwana mana yirwa ati sibiyogiye Imana irareba niciye ubunyabungo zenda kurwana mana yirwa. Ndabagore bari mu nzu mu rwamo mu nturizo rwamo mpuzabana zenda kurwana mana yirwa mu nturizo rwamo mpuzabana maze mbabwire umusharizi washize ubwoba zenda kurwana mana yirwa. Yabwiye umugaragu mwica gitero n'icumu ryanjye gihinda barera zenda kurwana mana yirwa n'ingabo yanjye maramwaga mu muheto wanjye kirinda bafoze zenda kurwana mana yirwa. Ukaba rero uranze hommage Ingangare. Ingangare iki ni igitero cyawe nongeye nsubiramo kugira ngo ariko izina Ingangare ubu ryavuye ko badahari tubamenye. Ingangare ni nabavuga amazina kuko ni intore mwatoranywe cyane. Ingangare imwe yitwa Inkirane ya Nyagahinga, ubwo ngubwo amwe y'ubu ubwo ni Lionel Murinda Lionel. Indi ngangare yitwa Rwamarara rwa Murimanye ingabo y'Urugangazi, ariko aya mazina y'ubu ni Sharire uwizihiwe. Ariko Uwizihiwe naryo ni iritore cyane ubundi. Karori cyane. Ubundi ingangare barigizwe na Kayirebwa. Kayirebwa yarababonye ati muri ingangare. Kuba ingangare ni uku, ati mujya muhasuzugura cyane. Gusuzugura byumva apana bya bintu byo gusuzugura umuntu yasuzugura, no mbere yo kujya kuririmbira abantu basuzugure cyane, ubasuzugurira hamwe icyo bita gusuzugura. Ubwo yabonye ukuntu bikunda ati nuko ashaka umwanya kubasuzugura mwamenya. Ariko ubu rero impamvu tuba tuganira ibintu nk'ibi nakubaza ntibavuge nuko izo ngangare ni abana batoya, ariko iyo baganira bumva n'amazina yabo. Burya intore zigira amazina, zigira ibyivugo cyane, zigira ibyivugo. Ba Muyango, ba Kayirebwa, ba Masamba, intore ni abantu buriya iyo bafite amazina bitana y'ubutore meza cyane. Muyango yitwa umutakwa w'inkindi, Masamba akitwa icyogere mu nkuba, Kayirebwa akitwa Nyambo y'Icyeza. Nahise ubwoba wamugira ngo tujye ngende Mudakikwa Rwatangabo yari Semivumbi sogokuru wanjye, ubona kubwiye hamirizanyije na Sentore. Urumva ko bifite aho biva, ntabwo ushakisha cyane. Ndagerageza ariko ndi mu nzira nziza ndabizi. Mu kurangiza rero, hano uri muri diaspora nyarwanda hano mu Burayi, ubuhanzi bwawe bufashwe gute, ubona bugeze he? Icyo ni ikibazo cyiza cyane. Abazungu ntabwo babazi inanga, birumvikana. Wifuza ko abagushaka bakubona bati, kuko ibintu nk'ibi ngibi byakagombye kujya byerekanwa mu bitaramo byinshi, aho kugira ngo tubone iby'abanyamahanga gusa, tubone inanga, abantu baguha umwanya basobanurire inganzo nyarwanda y'umwana muto nkawe. Ibi ndabivuga mbitsikamyeho kugira ngo abazumva n'iki kiganiro bakora ibitaramo, borganiza ibintu, bajye bamenya ko hari abana bafite bashaka gutera imbere. Ubundi buriya sinzi icyo nabivugaho, gusa ababikora turahari, ariko tukabura abadutera inkunga. Burya inkunga ntabwo ari amafaranga gusa. Inkunga nkawe uri umunyamakuru, iyi ni inkunga ikomeye cyane. Kandi ikindi ngiriye amahirwe, Karema uri umunyamakuru w'umwuga, noneho tukagira amahirwe ko warerewe mu butore, ba Masamba, ba Muyango, ba Sentore, mwarabanye hamwe. Twebwe tuje ejo bundi turabana. Ni ukuvuga ngo ikintu cya mbere cyakenewe ni inkunga. Iyi ni inkunga ikomeye cyane. Ejo abantu bazambona bati twarakubonye, nibyo ni inkunga ikomeye cyane. Muri diaspora rero ahangaha mbamo nyarwanda hano i Burayi baba bahari, ariko akenshi baba bari ahantu hatandukanye, ku buryo kugira ngo uzabahoze bose ntibiba byoroshye. Ariko hamwe na hamwe nk'uko hano ambasade y'u Rwanda hano mu Budage yantumiye, urumva icyo ni igikorwa cyiza, baradutumira yego, ariko noneho haba hakenewe cya kintu kinini cyane kindi kirushijeho kugira ngo ibintu byacu bimenyekane. Hano umuzungu arayicuranga akaza akamenya ati agakubaza ibintu byinshi cyane, kuko abona ari ikintu kidasanzwe. Ariko turi iwacu iyi nanga rwose ifatwa nk'ibintu bisanzwe, ndetse abenshi ntibanayiyumvamo. Ni kwa kundi ugira ikirezi ntumenye ko kera nk'ubu Urukerereza rwabaye urwa mbere kuva isi yaremwa rujya kurushanwa n'amahanga, ariko kubera ko iwacu mu Rwanda ahari ari ibyacu, sinzi icyo nabivugaho, usanga rudaterwa inkunga kugira ngo nabo bavuga ati turi abakinnyi, turi ababyinnyi, turi intore z'u Rwanda, tumeze neza kurushaho. Ariko nkizera ko wenda umunsi ku munsi uko igihugu gitera imbere nabyo bigenda bisobanuka. Ibintu uvuze tunabigarukaho gatoya, nko muri iyi exposition ya mwajemo hano mu Budage, urabona ko iyo mwaririmbaga mwacurangaga inanga, abantu bose bazaga kubareba, Bigatuma nabo bibaza aho muturuka, u Rwanda muvamo, bakaza kubaza information kugira ngo bazarusure, mugakurura abakerarugendo. Nkeka yuko ubuyobozi bushinzwe umuco n'iki bwakagombye kubona icyo kintu bukakigaho ku buryo bwimbitse, ko ubu buhanzi ntibabatumire mu buryo busanzwe gusa, ahubwo bikaba gahunda mujyamo mu buryo bufatika, buhoraho kandi bwizwe neza, kuko muri ikintu gikomeye cyane. Twebwe iki ni ambasaderi yabigarutseho abashimira. Iki ni u Rwanda ubundi, iki ni u Rwanda Karema. Ntabwo uzazana gitari ngo uyicurangire umuzungu, ntabwo wayimurusha, ariko si uzayirusha uwayihimbye. Iki rero twarakihimbye. Reka tugarukire aho kuko tugiye muri ibyo byaba birebire, dusoze. Ndagira ngo ngusabe dusoze, niwe usoza kino kiganiro. Buriya nabigiye ku nabibonye ahantu kigamije ko wanyumvise cyane. Reka turangirize indirimbo ukunda yawe wumva wantura jyewe ndashaka undirimbira, abandi ubihorere. Ngo turirimbire. Turi hagati yacu, nta gihe umuntu uzayumva ntategeye gusa. Urakoze cyane, ndagushimiye kandi nkwifuje gukomeza iyi nzira, kuko yewe nk'umuntu ukunda umuco nyarwanda, ukunda inanga, ukunda buriya kera najyaga numva inanga, hari inanga bayitaga gukira inkotanyi cyane, bavuga mu inkotanyi cyane cyane, inkotanyi cyane. Buriya nanga narayumvaga nkayibona nka filime, ibintu birimo bavuga. Twumvaga radiyo nta televiziyo twagiraga icyo gihe, turi abana kera mu Rwanda. Noneho mu gitaramo bayishyiramo nkagarama gutya nkayumva ibyo bavuga, nkajya mbibona nk'aho ari filime cyane. Ni ibintu bifite amateka, ku buryo ni ibintu bifite amateka yihariye. Mbabarire, ni ifite amateka yihariye. Kandi uzi akantu kayo nako bayinjira mu. Mazabyuka tagira amakemwa, kandabyuka tagira Ariko nigera aririmbiye gusa yakoze Cyane. Reka dusohoreze Ariko uzabyerekana. Oya, ni ibyanjye gusa. Cyane, iyo niyo gahunda. Ariko nzabyereka u Rwanda rwonyine. U Rwanda. Abandi ntabwo nzabibereka. Abo muri Aziya, i Burayi ntuzabibereke. Oya, ubwo ntabwo wanyumvira, nzabyereka u Rwanda gusa, nawe waziya ntabwo nzabibereka. Urakoze. Urakoze cyane, Karemera. Kandi ibihe byiza. Namwe. Musoze mu rugo. Bitaraba. Cyane.